Yesu nashimwe turongeye turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Shalom shalom. Twongeye gushima Imana amahoro ikomeje kubana natwe. Twongeye gushima Imana amahoro ikomeje kutugirira neza. Twongeye gushima Imana amahoro kubw'ubuntu bwayo n'imbabazi zayo bituma tukiriho. Rero dushimiye Imana, turagarutse kandi mu ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nkunda kubabwira ngo ni ubuzima. Ijambo ry'Imana rituzanamo imbaraga. Ndashaka kuzababwira inyungu yo gutunga ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Hari inyungu yo gutunga ijambo ry'Imana muri wowe, ukagendana ijambo, ugakorera mu ijambo, ukavugira mu ijambo. Imana ishimwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo Yesu Satani yamuteze avuye mu masengesho y'iminsi 40. Ubwo yari amaze kuva mu masengesho Satani aramutega. Ariko akimara kumutega Yesu yatsindishe Satani ijambo. Rero ndagira ngo ngire ngo byanga byakunda naburyo watsinda Satani udafite ijambo, ariko numenye ijambo, ugasoma ijambo, ugakunda ijambo ry'Imana, uzabasha kunesha Satani, uzabasha kunesha ikikurwanya icyari cyo cyose. Rero Imana bahereza umugisha. Amazina na Adeline wa nyirawe. Tugarutse kuri izi kamera ya abanyira wa Adeline kugira ngo twongere tubageze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ndakijijwe nkunda Imana ndetse n'abantu bayo. Reka tubanze dusenga Imana mbere y'ibindi byose. Imana data wa twese, Imana ishoboye, Imana yambaye, turagushimye kandi turaguhimbaje. Tugushimiye kuri Imana yacu bwite, tugushimiye kuri Imana igira neza, tugushimiye kuri Imana amahoro. Nta wasa na mwami w'abami, nta wasa nawe Mesiya. Tugushimiye kubw'amasanga angaya meza, wongere kutugira imbabazi n'ubuntu n'ibambe. Tukaba mwami Imana zima tugarutse kuvuga ijambo ryawe, utwemerere Nyiringabo rikomeze kuba mwami Imana nzima. Akabando k'iminsi turigendereho, turikoreremo n'izina rya Yesu Kristo. Unyemerera aya masaha mukunzi mwiza, nirica mu gutwi kumwe ngo hingukire mu kundi. Haleluya. Ahubwo imbabazi zawe n'imbaraga zawe imanukire mu mitima yacu, rimanuke ryubake kandi risenye ibitari bifite umumaro mu mitima ya buri umwe wese. Ryubake mwami Imana nzima ibifite umumaro n'izina rya Yesu Kristo. Kiruta byose Mana utuyobore kurusha uko twakuyobora. Njyewe rero nciye bugufi mukunzi mwiza, icyubahiro cyanjye reka kiburagaragara icyubahiro cyawe n'izina rya Yesu Kristo. Wihesha icyubahiro kuko uri Imana yacu bwite, wihesha icyubahiro kuko uri Imana ishoboye kandi ukaba uri Imana igira neza. Imbabazi no gukomera kwa nurusha kuba mu ruhande rwacu. Urakoze mu izina rya Data wa twese dusenze twizeye, amena. Imana ishimwe cyane. Rero nongeye kubasuza bari mu mpande enye z'isi. Amahoro Yesu aha abantu be nabe muri mwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Senye ijambo rivuga ngo nubwo hari ikibikurwanya, ariko nta kizaburizamo umugambi w'Imana gusohora. Imana ishimwe cyane. Duciye mu nzira nyinshi, ibiturwanyije bibaye byinshi, ibikwirukangije bibaye byinshi, ibituma udasinzira bibaye byinshi, ibituma udashyira ijisho ku rindi bibaye byinshi. Ariko reka nkubwire, nta kizaburizamo umugambi w'Imana gusohora. Imana ishimwe cyane. Uremye yaremyemo n'amahoro yuzuye twabona muri iyi si, kwa Data niho gusa hasendereye amahoro. Amina. Benshi murayizi kundusha, ariko nta mahoro yuzuye twabona muri iyi si. Kwa Data no honyine hasendereye amahoro. Imana ishimwe cyane. Rero ndagusaba ngo muri iki kibuga turi kwitorezamo, witoze neza kugira ngo tuzabashe kugira kwa Data amahoro. Hahandi tuzabasha kwishima tukanezerwa, hahandi tuzabasha kureba Imana yacu, handi tuzabasha gukora mu rubavu rwa Yesu tukumva ryacu mu bamuteye, handi tuzabasha kureba mu biganza bye tukabona aho bamuteye imisumari. Imana ishimwe cyane. Hahandi tuzabasha kumureba nawe icyo gihe ngo azaba avuga ngo dore ngaba bonagiriye ku musaraba. Kristo akomeze kubaha umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana.
tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 2 turasoma ku murongo wa 7 tuze gutaruka tujye kuri 19. Reka dusome mu izina rya Yesu. Nuko Herode ahamagara abanyabwenge rwihishwa abasobanuza neza igihe baboneye iyo nyenyeri, abatuma i Betelehemu ati nimugende musobanuze neza iby'uwo mwana, nimumubona muze mubimbwire nanjye njye kumuramya. Reka dusimbuke tujye 19. Herode amaze gupfa, marayika w'umwami Imana araza abonekera Yosefu mu nzozi ari muri Egiputa ati byuka usubize umwana na nyina mu gihugu cya Isiraheli, kuko abashakaga kumwica bapfuye. Imana iduhane umugisha. Imana ishimwe cyane. Iki gihe ni igihe inkuru yari itangiye kwamamara ko umwami Yesu yagize gute yavutse. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko abashumba abanyabwenge babonekerwa na marayika w'Imana, noneho nabo barangije bazindurwa no kujya kuramya umwami Yesu. Imana ishimwe cyane. Bari mu nzira bagenda babona inyenyeri bayobora, bamaze kubona inyenyeri bayobora kugira ngo bajye gusanganira umwami Yesu. Ariko ngo bageze kwa Herode ya nyenyeri barayibura. Nabo baravuga ati noneho reka tujye kubaza umwami Herode, kuva ari umwami w'igihugu azi amakuru yose, azi ibibera mu gihugu cyiwe, ntabwo ashobora kuyoberwa amakuru abera hehe mu gihugu. Imana ishimwe cyane. Barangije bajya kwa Herode, bajya kubaza nimba koko Herode yabasha kubaza ahantu umwami Yesu yavukiye. Herode bakigerayo, Herode amakuru yari atarakayamenya, cyakora hari ukuntu yari yarabyumvisheho bavuga ko hari umwami uzavuka, kandi uwo mwami akazaba umwami ukomeye, akazayobora. Mbese watangira kubyumva mu mubiri, atangira kuvuga ati ubu ni umuntu uje kunsimbura, uyu ni umuntu uje kunkura ku ngoma. Imana ishimwe cyane. Nawe atangira kwigira mu mutima w'imigambi mibi, atangiye kumvisha ukuntu agomba kuzagirira nabi buri mwana wese ugomba kuvuka, kugira ngo abashe kuburizamo wa mugambi w'Imana. Ariko reka nkubwire, natangiye kuvuga ngo nta kijya kibasha kuburizamo umugambi w'Imana gusohora. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko abanyabwenge bakimara kubwira Herode, Herode aravuga ati nimugende mubaririze, nimumara kuhamenya neza nanjye mumbwire njye kumuramya. Imana ishimwe cyane. Ariko nubwo bimeze gutyo, Herode ntabwo yashakaga kuramya Yesu, ahubwo Herode yashakaga kumenya aho yavukiye. Namara kumenya aho yavukiye, abashe kujya kumugirira nabi, abashe kumwumva, kubera ko yari yarabisomye mu bitabo ko hari umwami uzagira gute uzavuka. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ariko reka nkubwire, burya umuntu avuka wenyine kandi bwihishwa bucece, kandi n'ubundi upfa wenyine bwihishwa bucece. Burya nuko ubwo byagenda kose, burya iyo umwana ajya kuvuka kabone n'umubyeyi umutwite, ntabwo abazi ngo ese umwana ngiye kubyara arasa gute, ese umwana ngiye kubyara ari gutekereza ngo iki, ese umwana ngiye hoya. Burya ni bucece, ni ibintu Imana ubwayo yikorera bucece. Imana ishimwe cyane. Nuko ngo Herode amaze kubwira abanyabwenge ngo bagende babaririze, nibamarira kubaririza bagaruke bamubwire. Ariko siko byagenze. Imana ishimwe cyane. Ngo abanyabwenge bakimara gusohoka kwa Herode, ya nyenyeri, haleluya, ya nyenyeri yabayoboraga mu rugendo irongera iragaruka. Imana ishimwe cyane. Ndashaka kubaza wowe uri kunyumvaho neza amatwi, ese mu rugendo uri kugenda ufite inyenyeri? Hari inyenyeri iri kukuyobora? Reba neza urebe utaza kujya
kujya kubariza amakuru ahantu hatabarizwa, utaza kugenda ahantu hatagendwa, utaza kugenda ahantu hari bukumara amavuta cyangwa hagukamure, ahubwo bazi urebe neza ko hari inyenyeri iri kukuyobora muri urwo rugendo uri kugenda. Bazi urebe ko hari inyenyeri iri kukuyobora aho ngaho uri, aho uri kuvugira, aho wicaye, aho uri gukorera, mu kazi ukora, mu rugo rwawe. Reba neza niba hari inyenyeri muri kumwe iri kukuyobora. Ngo ba abanyabwenge bakimara gusohoka kwa Herode, ngo ya nyenyeri barongera barayibona, irabaherekeza ibagezaho umwami Yesu yari yavukiye. Imana ishimwe cyane. Rero ngo twasomye hepfo, ariko haruguru ngo ba abanyabwenge bakimara kuramya Yesu, babonye banekerwa nijoro, ribabwira ngo ntimwongere, ngo baburizwa mu nzozi kongera gusubira hehe ku mwami Herode, kubera ko Imana yo yari izi biri mu mutima wa Herode. Imana ishimwe cyane. Erega Imana izi biri mu mitima y'abakurwanya. Erega Imana izi biri mu mitima y'abakunaniza. Erega Imana izi biri mu mitima y'abashaka kuguca intege. Erega Imana izi ibiri mu mitima y'ibyarya mugendana. Erega Imana izi biri mu mitima y'aba mukorana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ngo nuko Imana ishimwe. Murongo wa 19 watubwiye ngo iki? Uratubwira ngo Yosefu ngo yongera kubonekerwa nijoro, ngo arabwirwa ngo subiza umwana na nyina mu Betelehemu, kuko uwamugenzaga yamaze kugira gute? Yamaze gupfa. Imana ishimwe cyane. Ndashaka kuvugana n'umurokore wasenze Imana. Ndashaka kuvugana n'umurokore waganiriye n'Imana. Ndashaka kuvugana n'umurokore wabaye mu bihe byiza byo gusenga Imana. Imana ishimwe cyane. Ndashaka kuvugana n'umurokore warindiriye Imana, akagendera neza mu byo gukiranuka, akagendera mu buryo neza bwo kwezwa, akagendera mu buryo bwo gutwara neza amasezerano y'Imana. Imana ishimwe. Wa wundi uzi ko neza utabivanze, uzi neza kuri mu bihe byiza n'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndashaka kuvugana nawe, nubwo inyenyeri yakuyoboraga yaba yarazimyeho gatoya, ariko ongera wicuma imbere, ongera ufate undi minsi usenge, ongera ufate undi munsi wegerane n'Imana, ongera ufate undi munsi kugira ngo Uwiteka Imana yongera aganire nawe, wongera ugire ibonekerwa. Imana ishimwe cyane. Hari Herode. Ndashaka kuvugana n'abantu bahizwe na Herode. Hari Herode wari uri ku buzima bwawe. Hari Herode utuma udasenga. Hari Herode utuma utegerana n'Imana. Hari Herode utuma utiriza ubusa. Hari Herode w'uburwayi. Hari Herode w'umurozi. Hari Herode wari ukumereye nabi. Haleluya. Hari Herode uguhiga uko bwije n'uko bukeye. Hari igihe kigera ukumva udashaka gusoma ijambo ry'Imana. Hari igihe kigera ukumva udashaka no kuritega amatwi. Hari igihe kigera ukumva udashaka no gusenga. Inshuro nyinshi ibitotsi bikaza ari byinshi, ariko reka nshuti yanjye wisinzira, wihunikira, kuko hari Herode uri inyuma yawe. Herode ntabwo ajya aryama. Herode ntabwo ajya asinzira. Ahubwo Herode ahora abaririza amakuru. Herode ahora abaririza uko wabyutse, akamenya uko wiriwe, akamenya aho ukorera, akamenya aho utuye, akamenya uko ubayeho, akamenya uko wambaye, akamenya uburyo uteye intambwe. Herode w'icyo ashinzwe ni ukubaririza amakuru yawe. Herode icyo ashinzwe ni ukugukura mu bihe byiza n'Imana. Herode icyo ashinzwe ni ukugira ngo utazabona ubugingo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko nubwo bimeze gutyo, nubwo Herode agukurikiranye, nubwo Herode abaririje amakuru yawe, nubwo Herode yohereje inkuru z'incamugongo, nubwo Herode agiye gupfumaguza mu bapfumu, nubwo Herode yohereje ibitero bitandukanye, hari marayika w'Imana uri ku buzima bwawe. Hari inyenyeri yoherejwe na marayika w'Imana igomba kukuyobora. Hari inyenyeri igomba kukumurikira muri iyo nzira uri kugenda, muri urwo rugendo rw'agakiza. Hari inyenyeri, kandi iyo nyenyeri nawe wayizi
Yesu atugirire neza kandi aturengere. Imana ihabwe icyubahiro mu gihe gisa nk'iki. Abafite inyenyeri, haleluya. Ngo ariko igihe kiza kugera, nubwo bimeze gutyo, nubwo Herode yishima ku buzima bw'abantu, nubwo Herode adushakisha uko bwije n'uko bukeye, ariko nta gihe Herode ajya amara, kuko hari ukuboko k'Uwiteka kuri hejuru ya Herode. Hari imbaraga z'Imana ziri hejuru ya Herode. Hari ukunesha k'Uwiteka kuri hejuru ya Herode. Nubwo Herode yagira imbaraga nk'iza Goliyati, ariko hari imbaraga zimira izindi mbaraga. Imana ishimwe cyane. Murokore, ongera wiyongeremo imbaraga, ongera wiyongeremo ibihe, ongera wegera Imana neza, winjire mu gihe cyiza cyo gusenga Imana. Abiringiye Uwiteka ntabwo bazakena, ntabwo bazayoba, ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni utajya ubasha kunyeganyezwa, naho ibitero byaba byinshi, naho intambara zaba nyinshi, naho ibarwanya byaba byinshi, naho ababaroga bahagurukira rimwe, ariko ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni. Uwo musozi nta kintu na kimwe kijya kiwunyeganyeza. Uwo musozi ntabwo ujya utemanwa, nubwo hagwa imvura y'amahindu, ntabwo inkangu ujya iwufata. Haleluya. Herode wawe mutangarize umuyitangazo, mubwire ngo hari imbaraga z'Imana zimira izindi mbaraga. Umubwire ngo hari ukunesha kuri ku buzima bwanjye. Umubwire ngo hari ugukora kw'Imana kuri muri nge. Umutangarize ubwire ngo hari imbaraga zimira izindi mbaraga. Umutangarize ngo nawe ujye urwanya umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu. Imana ishimwe cyane. Ngo noneho rero ngo marayika w'Uwiteka aza kubonekera Yosefu mu nzozi, aravuga ngo cyura umwana na nyina, uwamugenzaga yamaze gupfa. Bishatse kuvuga ngo Herode igihe cyarageze arapfa. Nubwo yabanje kwisasira abana b'abahungu, aho ngaho harimo n'abana ba Rasheli ngo bapfuye, bapfamo babitiranyije n'abana kandi ntibari abana bari bakuze, cyakora bari ingwingire. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu nshaka kuvugana n'umukozi w'Imana, nshaka kuvugana n'umwana w'Imana wamaze kwakira nka Yesu nk'umwami n'umukiza wawe. Wishaka kuba ingwingire, utazicwa mu bana ba Rasheli, ahubwo kura mu buryo bw'umwuka, iga gusoma ijambo, iga gusenga, utera intambwe wegera Imana, kugira ngo wegere inyuma wegere Imana, kugira ngo utaba umwana w'ingwingire Satani akazakwisasira nk'uko Herode yisasiye abana ba Rasheli. Yesu atugirire neza cyane. Herode rero nawe igihe cyaje kugera arapfa. Ngo akimara gupfa, Yesu arongera agaruka mu gihugu cye aho yagombaga kuvugira, nk'uko byari byahanuwe ngo i Betelehemu hazaturuka iki? Umukiza. Imana ishimwe cyane. Marayika w'Uwiteka abonekera Yosefu, aramubwira ngo garura umwana na nyina, kuko uwamugenzaga yamaze gupfa. Imana ishimwe cyane. Rero ndumva ndi mu mwuka wo gusengera abantu, ndi mu mwuka wo gusengera abantu bari bafite Herode wabagenzaga. Ndi mu mwuka wo gusengera abantu bari bafite ibibirukansa. Ndi mu mwuka wo gusengera abantu bagerageza gukizwa, ariko bajya guhaguruka ngo bakizwe bikongera bikanga bagasubira hasi. Uhora wihana ubusambanyi buri munsi, urihana uyu munsi ukaba uzi ko ejo uzaba wamaze kubivamo, ariko bigacya ukabisubiramo. Ukihana ubusinzi uzi ko utazongera, ariko bigacya ukongera ukabisubiramo. Hari Herode ukwirukansa, hari karande yo mu miryango y'iwanyu ihora gukurikirana kugira ngo utazabasha gukizwa. Ndumva ndi mu mwuka wo gusengera abantu bafite ba Herode babari inyuma mu bitugu, agenda akongorera amagambo, akubwira ko utazabaho, akubwira ko utazatera imbere, akubwira ko utazabona ubugingo, akubwira ko ntacyo umaze, akubwira ko ntacyo uzimarira. Mbese hari Herode wawe wari ugenza ubugingo bwawe, ahora abaririza amakuru uko bwije n'uko bukeye, yemwe amafaranga akajya kuyatanga mu bapfumu kugira ngo bakwice, ariko akabona ntupfuye. Hari Herode ukuzengereje, ariko ndatangaza ngo Herode wawe pfe mu izina rya Yesu Kristo. Herode waguhigaga, Herode wagushakishaga, Herode watuma gutabyura umutwe, Herode ukuryamishije mu buriri imyaka n'indi,
kumuvura ngo ari ku munsi umwe ngo yibwira mu mutima we aravuga ngo reka nkore kuri Yesu ngo nubwo nakora ku ncundura z'imyenda ye ngo hari nabasha gukira. Nshuti yanjye wakora kuri Yesu wakira icyago cyawe, wakwegera Yesu wakira, wakwegera Yesu byasobanuka, wakwegera Yesu wabona amahoro, wakwegera Yesu wabona ibyishimo, wakwegera Yesu wabona imibereho. Kora kuri Yesu ukimara kunyumva, egera Yesu ukimara kunyumva. Numara kumwegera Herode wawe arapfa, numara kumwegera ibyakurwanyaga byose birahunga. Numara kwegera Yesu ibyatumaga udatera imbere uratera imbere, ibyatumaga utabona akazi urabona akazi, ibyatumaga udakizwa uraza kwakira agakiza. Ndashaka ko dusenga Imana, ndashaka gusengera buri muntu wese. Jewe simbasha kugera hirya no hino, ariko ijambo ry'Imana ni inkota, iri jambo ribasha kugera hose. Ijambo ryakugeraho mu izina rya Yesu Kristo, ukava mu byo wari urimo, Imana ikakubyutsa aho ngaho wari uryamye. Erega buri wese umuntu agira igihe cye, Imana ishimwe cyane, agira igihe cyo kubyuka. Birashoboka rero ko igihe cyaba ari iki. Hariho Satani yaguhungishirije, hariho Satani yakuryamishije, hariho Satani akwirukanyishije kubera hariho ugenda umuhunga. Buracya nuko bwije ugenda wimuka, inzu ugiye kuzimara ahantu hose ugenda ukodesha, aho ugeze ukasanga umurozi, aho ugeze ukasanga umurozi, ukimuka ukagira ngo ahandi wimukiye n'amahoro, wajyamo ugasanga aho birashikura kurenza aho uvuye naho ukahimuka. Mbese Herode yagutesheje umutwe, atuma uhorana imisambi ku mutwe, ahorana wikoreye matera ku mutwe. Ariko aya masana ashaka kugutangariza inkuru ivuga ngo egera Uwiteka, agera Yesu. Uwamukozeho Herode arapfa mu izina rya Yesu. Herode yashatse kurwanya isezerano, Herode yashatse kurwanya umwana w'Imana. Erega reka mubwire, ukurwanyije abarwanyije Imana, ugukoze mu jisho abakoze mu ijisho ry'Imana, kuko twaremwe mu ishusho y'Imana, twaremwe mu ishusho y'Imana, turasa n'Imana. Imana ishimwe cyane. Rero reka mubwire inshuti yanjye, wewe wakunze gukiranuka ukanga ubugome, reka dusenga Imana, reka twegere mu gihe cyiza cyo gusenga Imana. Ndashaka guhamagara Imana ku buzima bwawe, kugira ngo Imana yongere kugarukeho, kugira ngo Imana yongere guhereza inyenyeri, kugira ngo Uwiteka Imana ya nyenyeri yari yaragiye ahantu, ya nyenyeri ahantu yari yarakwepeye yongere igaruke ikuyobore. Wongere urote inzozi nzima, wongere werekwe, wongere uhanure, wongere usome ijambo ry'Imana, wongere uririmbe, wongere ubwirize. Haleluya, haleluya. Iyo nyenyeri yongere kuyobore, wongere ugire urukundo, usura abarwayi, wongere ayiwe ugaruke mu byiza n'Imana. Reka twisengere Imana. Numva nshaka dusenga cyane, kandi unkundire n'ukuri, unkundire utega amatwi, unkundire utega amatwi, unkundire uca bugufi, unkundire wegere Imana, wegere Yesu. Nibuye rizima, nubwo rwaryazwe n'abubatsi, ariko ryahindutse rikomeza imfuruka. Mu gihe nk'iki inshuti yanjye ukeneye kwegera Yesu, kugira ngo Yesu abace kwisha Herode. Erega we ntabwo wamwishoborera. Herode ni umwami, Herode yarakomeye, Herode afite amategeko arute Umedi n'Uperesi. Ariko reka nkubwire, igihe cyose uri kumwe na Yesu ubasha kwica Herode. Igihe cyose uri kumwe na Yesu Herode wawe arapfa. Reka dusenga Imana. Ndashaka gusengera umubyeyi, ndashaka gusengera umupapa, ndashaka gusengera urubyiruko. Mu gihe nk'iki hari icyo Yesu adusigarije. Yabwiye Yeremiya, aramubwira ngo hari impamvu nagusigaje kuri ako kagezi ka hehe k'ikereti. Imana ishimwe cyane, hari impamvu dusigaye kuri aka kagezi. Reka dusenga Imana. Mana data wa twese, Imana ishoboye, Imana ihambaye, data wa twese mwiza,
urera kandi urakiranuka, ushoboye byose mwami w'abami. Aya masaha Nyiringabo ndamagara imbaraga zawe zidasanzwe kugira ngo zimanuke zitatanye, zimanuke zirwanye, zimanuke zice Herode wari uri ku buzima bw'ubwoko bwawe. Hari Herode uhiza abasenga, hari Herode uhiza abizera, hari Herode uhiza ababyeyi, hari Herode uhiga urubyiruko, hari Herode uhiga ubugingo bwabo ngo abatwara ubutemu rwobo, hari Herode ubazengereje. Ariko aya masaha Mana nanjye ndasenze, mpamagaye imbaraga zawe, mpamagaye gukora kwawe, mpamagaye ubuntu bwawe, mpamagaye imbabazi zawe kugira ngo zimanukire kuri buri muntu wese uneza amatwi aya masaha, kugira ngo yakire imbaraga zidasanzwe, kugira ngo yakire imbaraga zimukiza, kugira ngo yakire imbaraga zimukura ku rwego rumwe zimushyira ku rundi, kugira ngo yakire imbaraga zimuhungisha icyaha. Hari benshi bijanditse mu byaha, hari benshi bakoze ibyangwa n'amaso yawe Papa, hari benshi aya masaha tuvugana bari mu bintu bidashimwa nawe, ariko Uwiteka hari icyo wakora. Hari Herode ubajyanayo, hari karande zo mu miryango zibakinagiza zibajyana mu byaha, hari karande zibakurikirana zituma batakwizera, ariko Uwiteka Imana nyemerera ubuzuza imbaraga, nyemerera ubatsindishirize kugira ngo babashe kunesha, babashe kunesha ikibi, babashe kunesha umubi Satani mu izina rya Yesu Kristo. Mana ndasenze cyane, senya abantu bari mu ibibazo bitandukanye mu izina rya Yesu, kugira ngo ubarengere, kugira ngo batabare, kugira ngo bigaragarize mu izina rya Yesu. Bamagaye imbaraga z'Imana, bamagaye gukora kw'Imana, bamagaye uburinzi bw'Uwiteka mu izina rya Yesu. Dusengeye abarwayi abari hirya no hino Mana, wababyutsa ku buriri baryamye igihe n'igihe, ukabatera urushinge rwawe, imbabazi zawe zidasanzwe zikaba ku buzima bwabo mu izina rya Yesu. Turasenze, dusengeye uburwayi bwo mu mitwe, uburwayi bwo mu nda, uburwayi bwo mu maguru, uburwayi bw'imigongo mu izina rya Yesu. Nyemera abantu bakore kuri Yesu, nyemera abantu bakore ku ncundura zawe Yesu mu izina rya Yesu Kristo. Ubagirire neza, ubarengere, ubatabare mu gihe gisa nk'ikimana, ubigaragarize mu gihe gisa nk'ikimana, ubarengere. Ore bone fodestaine cremando zebini foyasika mu izina rya Yesu Kristo. Mana, hari abamaze kurengerwa n'ibibazo bitandukanye, benshi bamaze kwiheba mu mitima, abandi baribaza nimba ugihari, abandi baribaza ngo ese kubera icyo dusezeranya ntudusubize. Ariko mu izina rya Yesu Kristo aya masaha ndasenze cyane Nyiringabo, kugira ngo uburinzi bwawe bube ku buzima bwabo. Mana, uhembura itorero mu gihe gisa nk'iki, Mana uhembura abagaragu bawe n'abakozi bawe mu izina rya Yesu Kristo, aho baherereye hose mu mpande enye z'isi. Mana, wongere ubagarukeho, wongere ubahembure, wongere ubagirire neza, wongere ubatabare mu izina rya Yesu. Bimenyekane kuri Imana ishoboye, bimenyekane kuri Imana igira neza, kandi Uwiteka Imana, umuntu wemeye gukizwa, umuntu wongeye kugaruka ku birenge byawe, umuntu wongeye kwemera umwami n'umukiza we, unyemerere Nyiringabo. Hari uwawe ufashe icyemezo aka kanya mu izina rya Yesu, nyemera umusange, umusure, umuganirize, umuhereze inyenyeri imuyobora mu izina rya Yesu. Muri uru rugendo rw'agakiza ubahereze inyenyeri Papa ibayobora, igendane nabo, ikorane nabo, aho bakorera, aho bagenda, aho bavugira mu izina rya Yesu, aho batuye, mu mago yabo, muri bizinesi zabo, muri biro zabo mu izina rya Yesu. Ubahereze inyenyeri ibasha kubana nabo, ibasha kubakoresha mu izina rya Yesu. Mwami wanjye, Mana yanjye, urakoze, ndagushimiye.
turagushimiye. Urakoze Nyiringabo, duciye bugufi imbere yawe. Imbabazi zawe zidasanzwe zirushaho kuba ku bwoko bwawe mu izina rya Yesu. Mu gihe nk'ikimana urushaho kubamurikira, kandi Uwiteka Imana urushaho gukora imirimo n'ibitangaza hirya no hino. Mana, abantu bazashima izina ryawe, bazashime gukomera kwawe. Imbabazi n'ineza yawe Mana birushaho kubana natwe. Urakoze, turagushimiye. Ni mu izina rya Data wa twese dusenze twizeye kuri ubikore. Amena. Mana, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Wumva twagufasha muri urugendo, ukumva twafatanya mu byiza byo gusenga, cyangwa se ukumva ari ikibazo cy'umwihariko ufite, wakwandika hasi muri komenti ukatubwira tukagusengera. Imana Yesu abaha umugisha kandi abarwanirire, abakomeze muri byose. Imana y'amahoro ibane namwe, turabakunda. Shalom, shalom.